mani imbaraga, mani imbaraga, imbaraga, mani imbaraga, mani imbaraga we, mani imbaraga we, manu umuriro, manu umuriro, umuriro, manu umuriro, umuriro, manu umuriro, umuriro, n'umuriro, umuriro, mana amavuta, amavuta, mana amavuta. Utamani imbaraga, imbaraga, mani imbaraga, imbaraga, mani imbaraga, mani imbaraga we, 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 mani imbaraga, mani imbaraga we. Imbaraga zibakiza, imbaraga zibohora, mani imbaraga we, mani imbaraga we, amina haleluya. Yakirafuha yewe wa muririmbyi urimo kuririmba usambana akaba karashobotse, yewe umupasiteri urimo kuvuga ubutumwa usambana akaba karashobotse, yewe na munyamashyengesho we akaba karashobotse. Yesu nashimwe, Mana yacu ishimwe cyane, genda nezerewe cyane. Mwebwe murababaye bw'izi sengero, ariko izi sengero kuzifunga n'ibyaha byanyu byanukiye Imana, gufunga izi sengero n'ibyaha byanyu murimo gukora hera h'Imana, ntabwo mugitinya. Ayiwe, Imana iraje, haleluya, Imana iraje, Imana iraje. Reka tubasuhuze inshuti bavandimwe, mwebwe mudahwema kudukurikirana umunsi ku munsi, mwebwe muhora mutwereka urukundo umunsi ku munsi. Uyu munsi rero twe turi kugenda mu butayu, tuhasanga umukozi w'Imana, muramubona, yatubwiye ko ari umupasiteri, ariko twagira ngo yibwire abanyarwanda kuko yatubwiye ko afite ubutumwa agomba kubwira abanyarwanda muri rusange. Muri iyi minsi bafunze insengero, muri iyi minsi bikomeje kugorana, indwara z'ibyorezo, yatubwiye ko hari ubuhamya Imana yaba yaramubwiye. Ubwo butumwa uyu munsi akaba yifuje ko yabusangiza abanyarwanda. Muramubona, turakwakiriye kuri channel yacu ya Vero Yawe TV. Murakoze cyane. Muramubona, yatwibwira amazina agakomeza natubwira ibyo Imana yamushize ku mutima, kuko yatubwiye ko afite byinshi byo kubwira ubwoko bw'Imana. Murakoze. Amazina yanjye Nuwiragiye Jean Bosco, bakunda kwita Dawidi, cyangwa Akamana gato, cyangwa Ikoreshakiye Dogita Kibonke. Haleluya. Tugire kugirana ikiganiro Banyarwanda muri muneza amatwi. Shaka kugira ngo rero iri jambo ngiye kubahereza riri muri Zaburi ya 71. Muze rero gusoma ayo magambo, harimo amagambo meza. Ijambo ryanejeje aho ngaho muri Zaburi riragira riti ngo ndishyano ritangarizwa na benshi. Haleluya. Naje kubabwira yuko Imana ifite imbaraga, naje kubabwira yuko Imana yitwa kandi izahoraho. Haleluya. Abantu barimo kuvanga iby'Imana, Yesu nashimwe. Abantu barimo kuvanga iby'Imana, bagafata iby'Imana bakabivanga n'ibya Satani, Yesu nashimwe. Imana bigukikora. Haleluya. Muraho. Haleluya. Imana yacu ifite imbaraga, Imana yacu irakiza, Imana yacu ikugira umuntu ukomeye, Imana yacu igukura ku cyavu, Imana yacu. Haleluya. Yesu nashimwe. Reka mbabwire muri ubu butumwa nabazaniye, insengero zirafunzwe kubw'ibyaha byanyu. Yesu nashimwe. Mwibuke neza Ezekiya yarakoze ibyaha byinshi, ariko arangije arahindukira amenya yuko yakoze ibyaha. Yesu nashimwe.
ahindukira agivure. Yesu nashimwe. Haleluya. Imana yacu icyo gihe yaramubwiye ngo mwana wanjye Zekiya, ati dore nongeye kukwongera imyaka yo kubaho. Yesu nashimwe. Yamwongeye imyaka 15. Haleluya. Ariko mana we, ngayiko mana icyo ngukundira nuko utameze nk'abantu, wasize ibanga ryanjye nawe kure y'amaso y'abantu. Uko mundeba ahangaha nicaye ahangaha si uko nabuze icyo gukora. Ndakujya wowe uneze amatwi wowe urimo kundeba, ubutumwa burakureba nanjye burandeba. Ndimo kurya amafiriti ntabwo yewe Yesu we, wacitse intege, inda zaraje imbere. Yesu nashimwe. Mana yacu ihabwe icyubahiro. Wowe uneze amatwi ndagira ngo nkubwire, erekeri ivure, zamuka umusozi, Mana ikwambikemo imbaraga, Mana ikugirire neza. Murimo kwitwaza ngo insengero zirafunze, imitima yawe ntabwo ifunzwe. Yesu nashimwe. Mana yacu ugire neza, ya neza bugacya bukira. Narakubonye Mana, narakubonye ubwo nkuraga, wankura ahantu hari hakomeye cyane. Mana ndagushima. Oh haleluya. Niyo mpamvu nkubyinira, niyo mpamvu nkutambira. Umuntu afite amaguru n'amaboko aranga kubyinira Imana. Gihe kirageze, gihe kirageze, gihe kirageje. Haleluya. Yesu nashimwe. Mana yacu nitugirire neza. Mana yacu ntago ikurana n'umwanda. Mana yacu ikurana ibintu bigendanye n'Imana. Mana yacu ifite byinshi mu kiganza, ntawayikoreye ngo yikurire amaboko. Yesu nashimwe. Mana yacu ishimwe cyane. Mana ndanezerewe cyane, ndanezerewe cyane. Uko aho ngesheje mbaye mushimiye. Hari abasore twabyirukanye, abo ngabo bari mu munyenga, ntabwo bazi icyabaye. Haleluya. Ndakubya wowe uneze amatwi, ngwino Imana ikugire neza. Ese mu minsi yose umaze kuri iyi si, ese ni ryari ujya usenga? Sigaho uryama udasenga, urimo guteza abantu akaga. Haleluya. Mana yacu ndayishima cyane. Mana yarandinze ubwo byari bikomeye kuri njyewe. Amina. Haleluya. Abapasiteri barimo gupfa amaturo, abapasiteri ntabwo bagisenga. Haleluya. Mana yacu ishimwe cyane. Yewe umupasiteri ndagira nkubwiye yuko Imana ije. Mana iraje mu bakomeye, Mana iraje mu boroheje, Mana iraje. Haleluya. Yesu nashimwe. Insengero bazifunze murajyahe? Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe. Je kukubwira yuko Imana igira neza, je kukubwira yuko Imana ihana, je kukubwira yuko Imana igukura ku hakomeye ikagushyira hasi. Jambo ry'Imana ryarinezeza cyane. Jambo ry'Imana rirambwira ngo niwicisha bugufi uzashyirwa hejuru, ariko niwishyira hejuru uzacishwa bugufi. Haleluya. Ingoma z'abami ziraza zigashira, ariko Imana, ingoma y'Imana ntabwo igishira. Yesu nashimwe. Urandeba ahangaha nicaye ahangaha, Yesu nashimwe. Ndimo ndabyinira Imana kuko nzi icyo imariye. Ndimo ndabyinira Imana kugira ngo mbeho. Wowe ufite amaguru ntabwo ubyinira Imana. Uri mu kazi, ati nabuze umwana, ndi mu kazi, ndi mu kazi. Imana kuki utayiha umwana ugaha umwanya akazi? Haleluya. Haleluya. Imana yacu ifite imbaraga, Imana yacu irakora. Yesu nashimwe.
muririmbyi yuzuye umwuka araririmba ngo nta soni mfite usibye ibyizaha byanjye. Yesu nashimwe. Mana yacu itugirire neza cyane. Ngenda babaye babajwe n'uno murimo murimo gutoba. Babajwe n'uno murimo murimo gutoba we. Yewe wa munyamasengesho ongera ibihe byo gusenga kuko urugamba rurakomeye. Dore ingwara z'ibyorezo zizaje. Ayiwe bagiye kongera bagushyire muri down. Bagiye kongera bafunge. Haleluya. Yesu nashimwe. Mana yacu ifite imbaraga. Yesu nashimwe. Ndibuka neza hari igihe kimwe Imana yacu twitwaje gusenga ahantu mu musozi. Cyo byari muri COVID. Haleluya. Haleluya. Imana yacu ifite imbaraga. Mwababyeyi mwe Imana yacu ifite imbaraga. Mwabasore mwe Imana yacu ifite imbaraga. Mwabagabo mwe Imana yacu ifite imbaraga. Mwabakobwa mwe Imana yacu ifite imbaraga. Haleluya. Mana yacu ishimwe cyane. Mana yacu ni inyembaraga rwose. Ishoboye byose ntacyo kinanira. Bibiliya nitubwira neza ngo abazi Imana yabo bazakomera. Nibamara gukomera bakuri iby'ubutwari. Ese ubutwari mu gukura muri iki gihe ni ubuhe? Bw'isenge bazifunze. Ese ubutwari haleluya. Abapasteri banywaga bihishe. Barimo kugendana inzoga mu makoti. Haleluya. Banyamasengesho banywaga inzoga bihishe. Barimo kuyinywa ku mugaragaro. Imana yacu iraje. Haleluya. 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 Mana yacu iraje we. Iraje abanyarwanda iraje. Itinze mu Rwanda. Irahatinze. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe cyane. Mwihangane nuko nahamagawe. Nuko Imana yambwiye ngo mbabyire. Yewe munyamashengesho wacogoye. Ndongera nkubwire ngo niba wasengaga rimwe mu munsi nusenge kabiri ku munsi. Yewe wa mudiyakoni we dore ibyaha biramenyekanye. Ayiwe yewe Yesu we uri Imana. Ariko ndagira ngo mbabyire Banyarwanda muneze amatwi. Ndagira ngo mbabyire nimwongere byo gusenga kuko ikibi cyarangiye kwinjira hera h'Imana. Haleluya. Haleluya. Ubuhanuzi bwaratambutse barababwira mwica amatwi. Barongera barababwira ati dore nimusenge kuko icyanditswe kigiye gusohora. Yesu nashimwe. Mana yacu ifite imbaraga. Mana yacu ije gufuhira. Mana yacu irafuha. Yewe wa muririmbyi urimo kuririmba usambana akawe karashobotse. Yewe umupasiteri urimo kuvuga ubutumwa usambana akawe karashobotse. Yewe na munyamashengesho we akawe karashobotse. Yesu nashimwe. Mana yacu ishimwe cyane. Genda nezerewe cyane. Mwebwe murababaye bw'izi sengero. Ariko izi sengero kuzifunga n'ibyaha byanyu byanukiye Imana. Gufunga izi sengero n'ibyaha byanyu murimo gukora hera h'Imana. Ntabwo mugitinya. Ayiwe Imana iraje. Haleluya. Imana iraje. Imana iraje izanye umujinya. Imana iraje ije guhora. Imana iraje n'inyembaraga. Yesu nashimwe. Imana yacu urimo kwitwaza ngo bafunze insengero. Ahubwo insengero kuzifunga mwibuke neza jambo ry'Imana riratubwira neza. Zikongera kutubwira ngo mu gihe cy'imperuka hazaza ingwara z'ibyorezo. Mu gihe cy'imperuka hazaza ibikomeye. Mu gihe cy'imperuka ayiwe yewe Yesu we uri Imana
uri Imana y'ukuri, uri Imana itajibeshya, uri Imana. Haleluya. Ndongera kukubwira ngo wowe unese amatwi wibuke neza Imana yacu igeze kuvuga, iravuga ati bana banjye, ati dore ndaje mutunganya inzira. Yesu nashimwe. Imana yacu ishimwe cyane. Gufunga kw'insengero n'ibyaha byanyu byanukiye Imana, ibyaha byanyu birarambiranye. Imana yarababariye, Imana yarababariye, irongera ababarira. Ariko mwami Mana ndagushima yuko utajya gukiranuka, utajya mwami Imana, ndakwinginze kugira ngo urengere abantu bawe. Yemerera mwami Imana, ndakwinginga uri mu gihugu cyo mu ijuru, ngwino mwami Imana wigaragaze mu nsengero, wigaragaze mu bayobozi, wigaragaze mu kazi. Ayiwe do bashyize imbere inda ntabwo bakigukorera. Haleluya. Mana yacu ishimwe cyane, Mana yacu ishimwe cyane. Tuyigeze mu Rwanda, tuyigeze Tanzania, tuyigeze Uganda, igeze Amerika, igeze Turukiya, iragezeyo, muri Amerika igezeyo. Haleluya, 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 haleluya. Mana yacu iza gusobanura idasobanutse, Mana yacu irarambiranye. Haleluya. Ndagira ngo umunyamashengesho wongeye kongera, urimo kumva ubuhanuzi bwanjye, ubutumwa ndimo kuguha, nyemerera uhereye aka kanya uhinduke. Hinduka vuba vuba, hinduka usaba Imana imbabazi. Imana yacu yakugira neza, Imana yacu irababarira. Wayikoreye neza utajya uyibeshya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mana yacu ishimwe. Ndanezerewe cyane. Wowe uneze amatwi umva icyo Imana igushakaho. Nimwezwe bigishoboka, kuko Imana irababarira. Imana yacu iyo wayegeye ukumva yuko wakoze icyaha, ukumva neza ko wayibangamiye, Imana yacu yegereye irakubabarira. Imana yacu irababarira, ntabwo imeze nk'umuntu, ni Imana ibabarira. Wa mukobwa urimo kunyumva, tunganya umutima wawe neza, tunganira Imana neza, kirana ku gato no ku kanini, Imana yacu ikugirire neza. Uyu mwanya Imana yakubabarira, wowe urimo kunyumva uneze amatwi, pfukama Imana ikugirire neza. Wongera urebe ukomanga ku mutima wawe, urebe ko utunganiye Imana, urebe ko utunganiye Imana ikubabarira. Saba Imana imbabazi ubikuye ku mutima, wisaba Imana imbabazi ugira ngo bakurebe. Imana yacu ireba mu mutima. Yesu nashimwe. Genda babaye cyane, woneza amatwi mo kwihana bitakuvuye ku mutima. Ndababaye cyane, wowe wa mugabo urimo kwihana bitakuvuye ku mutima. Ndababaye cyane, wowe wa musore we urimo kwihana bitakuvuye ku mutima. Ariko muri uno mwanya nyemerera upfukame hanyuma dusenge, mbasabira Imana imbabazi. Imana yacu ibababarire. Imana yacu irakomeye, Imana yacu ni nyembaraga, Imana yacu ifite byose mu kiganza cyayo. Irakiza, irakiza. Wa murwayi we, reba neza uburwayi bwawe ko butuka kubw'ibyaha byawe. Wa munyamashengesho we, reba neza ko wacitse intege kubw'ibyaha byawe. Yesu nashimwe. Imana yacu rero izi byose, kandi Imana yacu ni Imana ikora. Iki Imana yanumye ati muve mu byaha,
hanyuma dusenge twerekere ivure, tubone yuko insengero zacu bagomba kuzifungura. Rero ku bantu bari bankurikiye, bari baneze amatwi, bumvishe ubuhanuzi, wowe wikomanze ku mutima wawe kumva ko utatunganiye Imana, wapfukama tugasenga, Imana yacu ikatugira neza. Murakoze cyane. Mwajya muza tukifatanya gusenga, mwamamagara 078 567 20 Murakoze, Imana ibahe umugisha. Naho ubutaha. Murakoze. Iyi ni Vero Yawe TV yaguteguriye iki kiganiro cyangwa yakuzaniye uyu munyamasengesho. Mwakoze. Uyu ni umugabo Imana yagiriye neza nkuko mubireba. Buri munsi tugiye kujya duhorana umunsi ku munsi. Nagusaba kugira ngo nimutera wakora subscribe, ukore subscribe ndetse na share na comment kugira ngo ujye ubasha kubana natwe muri aya masengesho ahoraho. Imana nibaho umugisha.